yazindutse iya rubika. Uyu mugani baca bagira bati yazindutse iya rubika wawuca iyo babonye cyangwa bumvise umuntu wazindutse aho bakenga. Aho bakenga cyangwa se aho babona hari amakenga, nibwo babaza bati ese kuki naka yazindutse iya rubika. Umugani rero wakomotse ku mugabo witwaga Rubika, murumuna wa Mashira ya Nkuba ya Sabugabo, wari umubanda ahayinga mu mwaka w'igihumbi magana ane. Kuzinduka iya Rubika rero si ukuzinduka mu nkoko za mbere, ahubwo ni ukuzinduka aho bakenga, nyine ni ukuvuga ahari amakenga umuntu ashobora kubonera ibyago nk'ibyo Rubika yaboneye mu nzira ubwo yari yazindutse. Uwo mugabo rero yabayeho ku ngoma ya Mibambwe Sekarongoro, yari umubanda atuye ku Kigina cya Ndiza, akanaba mwene wabo wa Mashira ngo yari mwene se wabo, ubwo nyine yari murumuna wa Mashira. Kandi bari abahanga cyane mu kuragura hamwe na mwishywa wabo witwaga Munyanya. Uwo Mashira rero wari umwami wa Nduga ngo yari afite ingwe eshatu, urwo ku Ndiza n'urw'Cyubi cya Rutobwe muri Rukoma, ndetse akagira n'urundi rwo ku Kivumu cya Nyanza Inyabisindu muri Butare. Nuko Mashira abonye Rubika na Munyanya ari abahanga mu guhanura, ubwo ni ukuvuga nyine mu gihanuzi, abategeka ko bajya baza kumufasha guhanurira abaturage, kuko icyo gihe ngo yari afite abantu benshi bazaga kumuhanuza nyine. Mashira rero ngo yakunda guhanurira abantu nijoro akangutse. Uwo mwene se wabo Rubika nawe yakundaga kuzinduka kugira ngo bafatanye bahanurira abantu mu gicuku. Igihe cye rero cyarageraga akaza akaba ari gukangura Mashira. Mwishywa wabo Munyanya akajya yubona mu mutwe w'ubuhanuzi, agasanga nyirarume Rubika azagirira ibyago mu nzira. Bigeze aho aramwihererana ati mubyeyi, ndagusaba kutazajya uzindukira kwa Mashira, ahubwo ku gihe cyawe ujye urarayo kandi urebe kuzajya ubona aho urara cyangwa se ikigutunga. Rubika aramureba aramusuzugura aramubaza ati harya ubuhanuzi ukangisha ni ubuturuka kuri nyoko? Ubwo Rubika yavugaga mushiki we nyina wa Munyanya. Munyanya aramwihorera yanga kubwira nyirarume nabi, barazibukirana nuko barataha. Bombi bamaze kugenda rero Rubika yanga kumvira mwicywa we, akomeza ya ngeso yo kuzindukira kwa Mashira. Bukeye mwicywa we yongera kumubaza ahengera Rubika ari kumwe na Mashira, arabegera ati babyeyi hari icyo nshaka kubabwira. Araterura ati rero Mashira nabwiye Rubika ko ari ingeso yo kuzinduka agana iwawe ngira ngo atazabonera ibyago mu nzira ubwo azabaje iwawe, ariko aranga aransuzugura kandi narabibonye azabizira. Mashira abaza Munyanya ati mbese ibyago ubona azagirira mu nzira igana iwanjye ni nk'ibihesha? Munyanya ati natihana kuza kukureba ijoro ryose azabonera ibyago mu nzira kandi azabiciro ry'imigani rimwokame mu Rwanda kandi atakiriho. Mashira na Rubika baramuseka bati mbese ihanura ry'abakobwa ryaturutse? Ubwo bavugaga mushiki wabo nyine nyina wa Munyanya. Ngo haceho iminsi Mashira ava Icyubi ajya mu rugo rwe rwo ku Kivumu cya Nyanza. Agezeyo asanga baje kumuhanuza batagira ingano, niko gutumira kuri Rubika ngo azahafate igihe nyine abone kumufasha guhanurira abantu. Rubika araza yitaba Mashira barahanura, ariko agacumbika mu Ruhango rwa Mutakara na Nyamagana, akajya avayo mu ijoro akabyutsa Mashira bagahanura, bwacya agasubira ku kiraro cye mu Ruhango. Umunsi umwe ahageze asanga yagemuriwe, aha bagaragu b'inzoga baranywa barasinda. Bagiye kuryama abategeka ko baza kumuzindura. Bamaze kuryama Rubika akangukira hejuru y'akamenyero ahamagaye abagaragu be, ntihagira n'umwe witaba umugono wari wose. Ubwo rero icyo gihe ngo hari ku kwezi akeka ko yakerewe, agenda yiruka
abagaragu be bari bagisinziriye ntibamenya ko yagiye. Yiruka amayange yose akeka ko ari mu museke. Yego nyine ngo yari yashutswe n'ukwezi. Rubika rero aragenda aza kugera mu butatsinda bwa Kigoma na Muyange, ahura na Bihehe na Rutare yazo izishoreye. Ziramufata, ziramutanyaguza, ziramugabagabana. Ubuhanuzi bwa Munyanya bwuzura butyo, abagaragu ba Rubika bakangukira hejuru basanga yandurutse kare. Bashyira nzira, baramukurikira. Bageze kwa Mashira, baramuheba. Bamubajije Mashira, arabahakanira. Ubwo Munyanya aho yari ari akubita agatwenge ati: "Wowe Mashira ukureba, urareba ugasanga ibisimba bitamuriye." Mashira ariyumvira mu buhanuzi bwe ati: "Murumuna wanjye Rubika yapfuye koko." Kuri icyo gihe rero ngo yari inshuro ya kabiri Munyanya arusha Mashira iby'ubuhanuzi, kuko ubwa mbere yari yahanuye ibya Nyanti. Ibya Nyanti rero nabyo tuzabireba mu mugani wacu utaha. Nuko rero ubuhanuzi bwa Munyanya bwogera butyo, Rubika koko ahinduka iciro ry'imigani. Baba bumvise umuntu wazindukiye ahantu bakenga cyangwa se hari amakenga bati: "Ese kuki yazindutse iya Rubika?" Ubwo baba bazirikana inzira ya Rubika yanyuzemo akabona amakuba agapfa. Kuzinduka iya Rubika rero bisobanuye kuzinduka aho bakenga cyangwa se nyine ahari ibyago. Birumvikana rero kuzinduka iya Rubika ntabwo ari ukuzinduka kare, ahubwo ni ukuzindukira ahashobora kugukururira amakuba ukagira ibyago nk'ibyo Munyanya yaraguriye nyirarume witwaga Rubika, ariko akanga kabirengaho inzira yamuraguriye akayigwamo. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi, turabashishikariza gukomeza mudukurikira kandi mukanda kuri subscribe kugira ngo mujye mumenya umugani mushya twabashije gusoma kandi namwe muduhe ibitekerezo. Murakoze cyane rero, turabakunda, mugira Imana y'u Rwanda kandi muhorane iteka ryose.